Nari nje hano kwa musaza wanjye, narangije kwiga, ubuzima nyine burancanga. Nari nje aha ngaha ngo anshakire akazi. Ariko ngo nta soni ngewe mbona hano aha ngaha mu rugo rwanjye, nta soni, eh? Ariko Nyagasani, ayaya, niko urarebye usanga ariko mu rugo rwanjye ari mu kigo cy'imfubyi ugomba kuza kurererwamo. Ayi. Ayaya. Nakubwiye ngo guma hasi, sinshaka kuvugana nawe. Wowe urashaka kumvugisha uhagaze? None se urabona nabahaye ko ari uwo muryango mfite muno mujyi wa Kigali? Ariko se urabona nabaheye ko muri uyu muryango ariho afite muri ibyo? None hano kwa Ketiya niho mu kigo kigomba gufasha imbabare? Subira iwanyu mu cyaro aho kwa nyoko. Bera, ngwino urebe bimwe twavugaga. Uzi ko wagira ngo neza neza twari turi kubivuga biri kuba. Ndareba, ngwino urebe, tabara. Reka reka. Shabera, reka mubwize ukuri. Karame. Umva, ntabwo ushobora kwimenyereza imbere, kuko burya iyo wimenyereje imbere ugira ngo ndagusuzuma. Bwakira rwose, mvugiye akantu. Sinshobora gukora ikosa ryo kuvuga ngo hari mwene wacu, mwene wabo w'umugabo wanjye waza kuba mu rugo rwanjye yo kwa mama, noneho mama ko akaza akinjira mu rugo rwanjye, sinshobora. Uretse nawe, wowe ni ukuri murumuna wanjye, ariko uri kwa mama. Sha, merci nyine. Gusa reka nkubwire ikintu kimwe pe, nta mpamvu yo kubimenyereza. Ati kuki? Ko nyine bahita bagusuzugura. Icya mbere ucira hasi, ataciriye hasi ugize gute? Erega bakugira n'ishyari, noneho babona wenda wikoreye akantu, babona ubayeho neza nyine bikabababaza, ati wenda ari mu mitungo y'umwana wacu, ibiki n'ibiki n'ibintu nk'ibyo ngibyo, bakagira nyine ishyari. Sinshobora byo, ntabwo nshobora. Mabukwe, njyewe Keti yambara na mabukwe muramukazi, ariko ye. Ikosa ikosa rero. Niho bahera bagusuzugura, niho bahera baza bakunyaho. Sinshobora. Uzi noneho baramukazi bawe ugomba kubafatirana mbere bakigera mu rugo, kuko utabikoze yakumenyera, wajya ukora hasi akavuga akagusuzugura. Niyo mpamvu ntawe ugomba gukandagira. Uko bimeze. Gusa ntibamenye, urabazi. Shake, uri kuvuga baramukazi bawe, noneho nyoko bukwe we, uzi we ngo iyo ageze nko mu rugo rwawe ngo araza akakumenyera, ngo amategeko agushyiraho arenze ngo nashyira mu rugo rwiwe, ngo wapanga ikintu akagipangura, wateka ibiryo agiteka ibi ngibi. Umva mbese nyine, si ubu nabikubwira gute? Nyoko bukwe noneho aba arenze, ahubwo we yibeshye akanakandagira aha ngaha. Umva, sinzi ibyo twajya tumukorera, tuba twamusuka urusenda mu maso, sinzi uko twabigenza ahari. Noneho ukuntu nanga mabukwe, nako si mabukwe gusa, umuryango wose ndawanga. Sinshobora no kwemera ko akandagiza ikirenge cyane mu rugo rwawe. Waranagendesheje undi, uriya muryango wagiye kuwushakamo wahumirije. Sinzi, simbizi. Useka ni Sinzi, ariko ke urugo ni urugendwa. Genda urebe n'indi uri gukomanga. Mukuru wanjye yaragendesheje rwose, imiryango ubundi yagiye kuyishakamo yahumye. Ariko Bera, waheze he? Inyungu urebe ko twajwemo neza neza. Ubundi se ko ntakuzi, uruwaheye? Muzajya mubona abantu bamaze gutera imbere, nimurangiza mutangire muze kwirunda mu rugo rwabo, ko ntawe wari warahashekerera. Ubu nibwo mwibutse kuza. Nyine mfite ifoto yiwe kandi yitwa Porofesa. Ifite ifoto yiwe kandi yitwa Porofesa. Ese muko, ninde wakubwiye yuko abantu bose babuze akazi, b'abashomeri muri iki gihugu, baza gushakira akazi aha ngaha muri uru rugo? Eh? Ninde wakuyoboye ahangaha? Si ninde wamurangiye ngo wabwire Keti kurishyana ahangaha? Umenye yuko iyo famille y'umugabo itangiye kugutera mu rugo, ujye umenya ko urugo rwasenyutse neza neza burundu kuri umwanda hano. None se mwambabare, mwuka abyarana, ntungirire impuhwe pe, mwiza umwana w'ikinege. Ariko narumiwe, nk'iz'umwana w'ikinege koko, eh? Ko narumiwe. Haguruka, haguruka se, haguruka, gira vuba. Ewe, Jo. Musaza wanjye. Ewe. Iminsi myinshi. Ego, nishimiye kukubona pe. Andi makuru se? Ni meza. Ehe. Yewe, ariko mu cyaro ntabwo mutana no kwambara ibintu bigiye ku maguru. Ese si nziza? Ubu se wakujyana mu isoko wahaha? Hmm? Hapo Jo. Urabona usigaye usa neza. Murakoze. Ariko abanyeshuri sinzi ikintu bapfana n'ukuntu kubera ukuntu usigaye anganira. Na minerval umuntu aba atanga. Yashizemo. Ese Jo, Karame. waje rya umaze igihe Kigali cyane, waje ryari? Naje mu kanya. Oya, nibwo akiza, nibwo akiza, nta n'amasegonda uzi ko ageze ahangaha nawe uhita ukandagira. Okay. Ni karibu mama. Muze ariko mujye mu nzu tubakire. Jo, mujye mu nzu tubakire. Hanyuma se Jo, Kamufashe kino gikapu. Mama ameze gute se? Mama ameze neza. Ahubwo Aragukumbuye. kambanze mwakire, jo, bura twakire. Aracyakomera, aracyafite imbaraga zo guhinga. Ameze neza. Uretse tugende mbanze mwakire, ubundi nawe aze mbanze mwakire, nashaka narare hagihari se. Oya, birumvikana. Ni karibu, mwinjire mu nzu. Reka muze twinjire, ni karibu. Oya, nta kibazo rwose. Jo, nawe ni karibu. Arisanga n'ubundi usanga. Nashaka arare rwose. Umva mbanze babwira wa gakobwa, uranyumva neza? Uranyumva ko utekereza? Kumva. Ndavuze ngo ufunge ako kayozo kawe. Ndakumva, mabuja. Shh, vuga gake nako iyo tuwareteye ngo mu munwa uribeshya ukavuga ngo wageze hano ngo turakubangamira ngo ibiki. Yego. No kuramuka ntabwo uraramuka. Ntabwo Uranyumva ndabivuga, neza? ntabwo ndabivuga. Uceceke. Yego. Uranyumva? Yego. Ariko ubundi wa gikobwa, reka mbanze nkubaze, ubundi uje kuba ahangaha cyangwa uri bwatahe? Uje kuba hano. Uje kuba hano rero, nimba uje kubaha ugende ubwire bofu wanjye yuko, uranyumva neza, yuko wageze hano tukakwakira neza, twagufashe neza, tukaguha karibu, uranyumva? Ntugire ikintu uvuga, urutwe turarume n'ubizi. Kuki rero? Hano niba uje kuhaba uraba utaje kusenyera. Yego. Ko ntabwo uzi ko nahubatse. Yego. Uri kumva? Urimo uranyumva ibyo nkubwira? Kumva. Nanjye niko nahoze nkibwira kibe, umva. Nabyumvishe ni ukuri kandi nzabikurikiza. Zibaho rero. Reka nkubwize ukuri wa mukobwa, ntugacumbanwa n'agaciro kawe. Ese uri kwikanga ugira? Sinkubeshye, uzi nuko urakubonye, uri kunyumva? Yego. Umva, nizere ko ibyo navuze wabyumvise, uranyumva neza? Nudacungana n'uwo munwa wawe nk'uko Kate abikubwiye, ntabwo urara kuri iyi si. Yego. Ikuzimu nyine aragutegereje nk'uko ubyumvishe, uranyumva neza? Hano tugende. Chérie, bimeze bite se? Urakoze, chérie. Karame. Ko mbona ntacyo uri kwibwira, uzi ko mu rugo bari kubaka kandi uzi ko amafaranga yabashiranye? Ako se njye reka nkubaze, Kate. Hashize amasaha 2 byibura nguhamagaye. Eh? Ntabwo nguhamagaye nkakubwira ko mama arwaye, kandi ikindi ndanabigusobanuriye, sibyo? Numva nta n'impamvu yari gutuma mbisubiramo nk'ibyo nari maze kukubwira. Nta mituweli yatanze, kandi umuntu utatanze mituweli yivuza 100%. Urumva biri bugende bite? Ndafata amafaranga mwanya kwa muganga ndiyajyane iwanjye, ndayakura hehe? Chérie, njye ntabwo ibyo bindeba. Se wemereye mama ko ugomba kumwubakira, ntise ko ureba abakozi batangiye kumutera hejuru, nibamukubitira ahagana mu rugo biragenda bite? Ubwo hagati yo kubaka n'umuntu urwaye, ubwo mbega ikihutirwa ni ikihe? Ibyo ntabwo bindeba, urabizi neza kandi niwe wabimwemereye. Urumva, kandi urabizi ko kuri konti hari konti yanjye, uzi amafaranga ari, sibyo? Subizi? Ndabizi. Ubwo rero nanjye ndakora icyo ngomba gukora, ntabwo uvuze nyuma. Ako se reka tube twumvikaneho gatoya, sibyo? Urumva uwo mwanzuro ugiye gufata uri buze kuba ujyanye n'ibyo turimo? Ntabwo njye iby'iwanyu byishingiye. Wemereye mama, kuki wagiye kubeshya mama? Ubundi se mukecuru aracyari kwa muganga cyangwa yavuyeyo? Ariko chérie, iyo umuntu akubwiye ngo umuntu ararwaye, ari kwa muganga, wumva kwa muganga ari nko mu isoko, umuntu agenda agatora ikintu amaze, yamara kwishyura akakijyana, agasubira mu rugo? Aracyarwaye, ari kwa muganga ubu tuvugana. Reka nkubwize ukuri, sinjye kukubeshya. Ngewe ibyo ntabwo bindeba, kuko na mama ntabwo ari bukutwe n'abakozi kubera ibyo wemeye. Kandi ikindi ugomba gutekereza, nubwo ko amafaranga twari tugezeho yose ari kuri konti yanjye, nyamara ubitekerezeho, ufate umwanzuro mbere yuko ngewe ngira icyo nkora. Hasi chérie, reka nkubaze, sibyo? Njye urumva mama ari kwa muganga, sibyo? Ntabwo ashobora guhabwa imiti atishyuye. Urabizi ko baragusuzuma, bakagenda bakakwandikira imiti, ukagenda ukayishyura. Turikumvikana? Aho batanga imiti, muganga ukwandikira imiti ntabwo ari uyiguhereza. Uyiguhereza yayiguha ari uko wamaze kwishyura. Urumva ndi bukore iki? None mama wanjye ntakutwe n'abakozi hejuru y'ibyo wemeye? Ntabwo nabyemera ko akutwa n'abakozi. Ariko se hagati ya mama wawe ukeneye kubaka n'umuntu uri kwa muganga, urumva urgence cyangwa se ikihutirwa ari ikihe? Nanjye nabikubwiye, wibuke amafaranga ari kuri konti, kuri konti yanjye. Bitekerezeho, ufate umwanzuro, nigendere. Ariko se mwana we, ko mbona abakobwa birirwa banyuranamo banyuranamo, utari wambwira uti dewe mukazana? Ariko mama, ni ukuri ko Imana ntabeshye, nawe uransetsa. Ubu urabona nashinja byo mvuga ngo uyu mukobwa cyangwa se kanaka cyangwa nde ngasaba umukazana wawe? Erega ubu ngubu ibintu byarahindutse. Gute? Mwese wagize ngo ni bya bindi bya kera, umuntu avuga ngo wenda ngo arateretera umuntu, ngo biragenda gute? Ayiwe, ushatse kuvuga ko ibyacu rero byari bibi? Ibyacu byari bihagaze bwuma di, babarira. Rero twebwe umuntu arishimira, rero uba ugomba kubanza ugategereza mu maso hakanyura abakobwa benshi batandukanye, ugashobora ukajya wafata umwanzuro. Niko mwana we, uravuze ngo ibyanyu nibyo byiza. Ibyacu byari bihagaze bwuma. Twebwe twagiraga abaranga, umuranga akaza ari umuntu w'inyangamugayo, atari nk'umukomisiyoneri byanyu by'iki gihe, akaza akamenya ngo ntagomba kugira uwo abogamiraho, agomba kugira ukuri, akabaranga, akakuranga rwose, ukagenda ugashakana n'umugabo mukabana neza. Ureke iby'iki gihe byanyu ngo hariya ngo ni Facebook, niyo muhuriraho. Ni Facebook, ariko ari umukecuru. Bwawe. Ariko Wumva se? Bayita Facebook. Ibyo ni byo muhuriraho, mugahurira mu kabari, mugahurira mu muhanda, ngo ubwo rero wamuzanye ngo ni umugore muzarambane. Erega mama, njye ntabwo nakwicara ngo mvuge ko ibyanyu aribyo byari bibi, ariko nabwo nta n'andi mahitamo mwari mufite. Kandi ngira ngo buri gihe cyose, yaba igihugu, yaba ku muntu, yaba ku bantu, haba impinduka kuko hari ikintu bakeneye gishya kigomba guhinduka, sibyo? Ngo nawe rero ibaze kubana n'umuntu utishimiye, utigeze wikundira wowe ubwawe, ukabona baragukundiye barakurangira. Ibyo se byavagayo bijya? Njye rero abo mwarantangaje cyane. Mwicara muhindaguranya abakunzi, ubushyuhe uhindaguranya imyenda ku mubiri we. Ni nayo mpamvu rero n'abashatse bataramye. Ikindi, ugasanga niyo washaka, ba bandi mwagiye mukururana kuva kera n'ubundi baracyagukururukaho, ugasanga urugo wubatse barushenye. Erega mama, ibyo uvuga mbabyumva, ariko buriya akenshi ingoma zihinduye imirishyo nyine uragerageza ukajyana nayo, kuko ntabwo umurishyo wahinduka. Nimba ari ukubyina gutya kandi bisaba gutarama, ntabwo wakomeza kubyina kwa kundi. Rero njye ndumva nta mpamvu yo kuba, nta n'ipfunwe riri muri ryo kumva ko wabana n'umuntu wikundaniye, nta n'impamvu yo kujya kubaza njye ntabwo mba nyuma. Ariko ujye umenya ko natwe twakundanaga, ariko uwo muranga akabaho, akaba azi umuryango w'iwabo w'umukobwa, akaba azi umuryango w'iwabo w'umuhungu, mbese akaba azi ba bana bashaka gushakana, akaba abazi. Ariko iby'iki gihe, Twebwe nta mukobwa watinyukaga kujya gusura umuhungu ngo arinjira iwe mu nzu cyangwa arinjira mu rugo rw'iwabo. Reka da, ibyo ngibyo ntibyatubagaho, ntabwo byarangwaga icyo gihe. Erega ibintu bigenda bihinduka, erega mama, ibintu byarahindutse rwose. Ndumva nta n'impamvu yo kubigira intambara. Ngo ibintu byarahindutse, ubu umukobwa akikora akava iwabo akaza hano, aho kugira ngo mwicare mu ntebe nk'iyi yo muri salo, mukaromboreza mu cyumba. Ibyo bintu ntabwo ari byo, ibyo bintu si umuco. Niho hahandi havamo ibibazo, ugasanga ubaye umuteye inda cyangwa se n'abaguteye indwara, wabwirwa n'icyo aho yirirwa ashurashura hose. Ibyo rwose ni umuco muta kandi mubishaka. Erega mama, njyewe ikintu nakubwira, ibi ngibi uba ubona aba ari ukurya ubuzima, aba ari ukurya iraha. Ntabwo umuntu aba yagafashe umwanzuro wo gushaka. Kandi ga n'ubundi bajya babivuga ngo umuntu muzaba murahura nyine bigahita byikora, ntabwo habanza ngo ibi ngibi byakururu, ngo musurane, ngo mujye aha. Wapi, ubu nanjye iwanjye azaza gutya pangiye mu nzira, duhure mu byumweru 2, ukwezi, tujye tubana. Erega mwana wanjye, ibintu byo kubaka ntabwo ari ibintu byo guhubukirwa, ni ibintu byo kubanza ugatekerezaho, ukamenya utungiye kubakana nawe yitwara ate, ameze ate. Ikindi ko nyine ibintu by'abaranga mwabitesheje agaciro, ariko byari byiza. Reka, iyi ni imyumvire ya kera mama, iyo ni imyumvire ya kera. None se uvuga ngo urabanza ngo ujye kumenya ngo uwo mujye kubona, mujye kugira uti rega uwo mumaranye igihe, nimba muba mushobora kuba mwaryamana nyine nk'uko ubivuga, birashoboka cyane ko muba murangiza kuryamana ukajya kuryamana n'ahandi. None? Ibyo birashoboka. Rero ibyo kuvuga ngo ubanze ngo ujye kugira ute, rega ushobora nk'ubu nshobora kujya mu isoko tugahita dukubitana ngashyira mu mago. Umva rero nkubwire mwana wanjye, ibintu by'urukundo, ibintu byo kubaka ntabwo ari ibintu byo gukinisha. Umuntu muzabana imyaka yose, mukabyarana, mukagira gute, ntabwo ari ibyo gukinisha. Ni ibintu byo kwicara ugatekerezaho, ubundi warangiza ukavuga uti ngiye kubaka. Have rero mwana wanjye, ejo utazicuza nyuma y'igihe, ejo utazisama wasandaye. Ibintu byo kwitondera. Mana y'isi n'ijuru, nizere ko ibintu mama yambwiye bitagiye kunsohoreraho. Kandi n'ubundi ngo umuhana avayo.